kind of thing to do it. And you say the people who can do it, and then you can do it. And you can do it. Thank you.
cyane imitima yanyu imitima neza yanyu imikorere yanyu kuri abantu ibari leta yanyu ibari hoteli ibari ibikorwa runaka tugomba kumenya gukora namwe ubwanyu mufite ibikorwa turashaka ko buri mwana namwe tugaragaye ku bufatanye by'umwihariko akoreshereza ibindi agaruka ibindi n'ubuzima bw'abaturage bagenda bahagaze kugira ngo ikigo cy'igihugu cy'ubucuruzi kandi namwe itangazamakuru mu dufate aho kuvuga ko abayobozi bari ibyo batakoze neza mu kigo n'abayobozi bari mu kigo kandi ibyo batakoze hari n'ikigo cy'abayobozi bakurikirana abatabikora batakwirabuza abishyura abantu gusanzwe ni bari kandi hari icyo kigamije ari guhana cyangwa ikibana no kwigisha no kwibutsa ko turinda turinda rero buri muntu ku giti cye hanyuma gahunda y'uko abantu bagomba kujya ahantu hizikirishije izakomeza aho byagenwe aho byasabwe kandi twabasha kujya bipimisha ko twagiye kubona ko bamara amasi yo batanga ibyangombwa bitarize imbaraga yo kuganwa bagaragaza ibyangombwa byo kwipimisha cyangwa se aribyo basanganyije mu buryo bwo kwita amatungo ya covid cumi n'icyenda ariko bagatangira no gukoresha inyandiko mpimbano cyangwa bari kubaha uyu munsi nayo kuko barahari nayo bazajya bakurikirana igihe cyose izi ni ingamba zoroheje cyangwa se na buri kigo banki abantu bamwe batekereza ko binjira mu gihe cyangwa se kohereza ku byo ukeneye twashyiramo n'ibikorwa bifite iby'imitsingi cyangwa se n'ibindi bikorwa byo kwishimira niyo mpamvu no kudohoka wese kugira ngo tubereze kubirebana no kongera amasaha yo gutaha no gufunga ibikorwa bikwiye gutanga uwuhe mukoro mu guhangana n'iki cyorezo hakurikijwe uko bigaragara kukongera amasaha y'akazi ni uko tuzi neza ko hari za bizinesi ibikorwa byinshi bimaze igihe bifunga kare kandi bigafunga mu masaha wenda ababagana bagomba gushaka serivisi waba ari kuba bibaje ariko bari babonetse ku buryo niba ari nk'amahoteli uburyo niba ari nk'abacuruza ibiribwa aho bacuruza ibikenerwa n'abantu n'imiryango mu ngo zabo za supamaketi n'ibindi iyo abantu bakeneye kuhahahwa bakoreye mu kazi ka mpuwe bagomba guhahwa mbere saa tatu bakaba bagomba gufunga mbere icyo gihe hari ahantu henshi byagaragaraga yuko bakeneye ko amasaha yiyongera ndetse n'abantu bashobora kuba bavuye mu ishuri bari bagomba gutaha amasaha afunga saa mbere saa tatu bagomba gukora ingendo bataha bakaba bakeneye mu ngo zabo hari abantu benshi byagaragaraga ko abaturage kare bigatuma na n'ibyo bakora n'ibyo twasaba kumvira bitagoye na leta uyu munsi rero ibintu biba byongeye gusa bihindutse ntabwo rero ari umwanya wo kwirara ahubwo ni umwanya wo kurushaho kwirinda na cyane cyane niba tukajya gusubiza rero kuko kwirinda ku kigo n'ibintu byose tuzi nk'abanyarwanda ntawe utabizi ari gukaraba mu ntoki kenshi buri kanya gufata kindi ari gukaraba agapfukamunwa ibintu bijya kuba nk'ahandi neza cyane cyane twabonye n'umwe w'isi ari gutegura ibyagenda hirya no hino ndetse n'inama zimwe na zimwe byagiye bigira abantu b'ukuri baba bateguye ibintu byabo neza babyubahirije bakoze intambwe hagati y'ariko n'ubundi ariko abantu bakagira mu ihema bagafunga bakegerana hafi no guhoberana hafi no gufatana mu kuboko k'ukundi ntabwo ari kandi ntawe uri ukwiye kuba bahagaze hejuru kugira ngo niba mushaka kunywa inzoga zanyu niba mushaka kurya ibiryo byanyu niba mushaka kugira ngo munege ku mutwe bwanyu buriya mwakubiye kuba nanjye ubwanyu mwiyibutsa ariko kubera ngo tutari noneho abitegura kugira ngo noneho bajye bashyiraho abantu bafata kwibutsa kandi buri wese abigiremo uruhare rwe kugira ngo kandi niba tutarangije ntabwo nibutse ko hari imirenge yari yashyizwe muri guma kuri bo igera ku bice by'ibirango ni rero kuba yashyize muri guma muri bo nyuma y'itangazo ry'ingenzi n'inama n'umutwe w'ishize iyo mirenge rero ikaba iri mu karere ka ruhango umurenge wa bw'imana mu karere ka huye umurenge wa tumba na gisambu akarere ka kayonga umurenge wa bukara burundi nyamirama na mwinyi ndetse no mu karere ka gasabo umurenge wa muhura remera na kagure kugira ngo dutangaze abari muri uyu murenge kuko nayo yakuwe muri guma mu rugo nayo bakomorewe kugira ngo bajye mu mirimo kandi bakora kandi tugashyiraho ko nabo muri uyu murenge rwose we byagaragaye bateye intambwe ishimishije ibipimo byabo biri mu bipimo biri hasi byabo n'ibindi mirenge ariko ntibivanaho ko bagomba gukomeza kwirinda ndetse n'abandi bakomeje babasaba kugira ngo bakomeze bagende kuri jenoside kuko nk'uko nta bisitiri yaje hari abantu bagifite ariko hari abayobozi bose basanga kigali umunani icyenda icumi bagifite ntabwo turaza kuri jenoside kuko umunyarwanda wese wakwitakaje abari bindi bakamaro kandi n'umwana we n'abandi bafite
cyose bigaragara muri iyo mutwe wo kwagaragaza uburyo rero bwo kurwanya n'inzego z'ibanze zihabwa n'inzego z'umutekano kugira ngo dushyire mu bikorwa neza ariko tugomba kubaka ubutumwa bw'ikigo kigira ko hari ikigo cy'itabari ingingo n'ibyaboneka bihagije kugira ngo abantu bose bakingirwe bamaze kwikingira maze bagomba kwirinda ndetse kandi bagomba no kwikingira kuba batateguye hirya no hino kugira ngo bakore ubuzima bagomba kwikingira kugira ngo babarinde ikarita babashyiriye kubarinda n'umukiriya baba babahaye kugira ngo twirinde ikigo abantu batuye mu nzu zisanzwe bakora akazi kabo ku batekereza murakoze cyane turashimira n'abanyarwanda bose ko niba batwigishe bagiye kubikora ibikorwa bafatanya rero nabo kugira ngo turinde ibikorwa bakoze bakora.